kugira ngo ducocore ibintu ducoce ibintu ndagira ngo ese uramuzi wowe nibyawe nago bikoroheye kwinjira mu bantu winjira mu mutima mubi kibazo nshaka kubaza mbere yuko tubabwira ino story ndagira ngo tubaze abantu ngo wakwemera okay tricky kambaze tricky nanjye kumbaze nawe nkubaze ariko nduvuge ngo wakwemera no kuntu bivuga ku buryo nakwemera bivuga ngo cyagishe ubundi buryo bivuga ngo mbaze nakemera wakwemera ko umu ex wawe cyangwa umukobwa mwahoze mu rukundo ashobora kumbera umukopine ukabyakira ukabyishimira sha ahubwo nubwaho umukopine w'umwanzi wanje ntacyo bya cyangwa iki byose ngiye uyu mukobwa turangizanyije ugomba nsibye muya uvugira aho cyakora cyose ngiye nari bikabisa kubera ko history nubundi iri ku mukobwa kuko umuhari umukobwa yaricaye ahantu agiye kubona ex boyfriend we arinjiye ari kumwe n'umushuti we uri kubyumva reba nk'urugero n'inshuti yawe oya reka wewe reka biragora kugutangaho urugero ariko twabigira n'urugero nawe ubu yaba ndi umukobwa nkubatse uhanura kuzabashobora ibishoboka ko imana nayo ireba ikavuga rwose tukareba ikareba ukavuga ati ibi bintu bizaguruka ikavuga ati muraka imana yarabampaniye ni urugero reka tubishyire wenda ku bashuti banjye yesi ku bashuti bawe babiri wenda nkicaye ndi kumwe n'umushuti wanjye tukabona undi mushuti wacu yinjiranye n'umu ex w'uwo mwicaranye wicaranye n'umushuti wa ok wicaranye wenda na Grace na cya Grace ni urugero wicaranye na Grace urumva tukabona Naira mukabona Naira yinjiranye ari kumwe na ex ukabona Naira yinjiranye na ex wa Grace kandi hari mwese kandi mwese mutabizi mwese mutari mubizi yaba wowe yaba Grace ntago na story mwiri mwe mufite nubwo twatubiye yibaze ko byantungura nubwo naba mbizi nubwo nyine naba narabimenye ngana byakira hari ibintu ubundi bitakirirwa we subona nde ntitaye ku kintu umuntu twapfuye icyo ari cyo cyose biba bigoye nyine wenda wabona no kugira ngo mutandukane urabwira ngo umushuti wawe rebo boyfriend wanjye nkorera ibi boyfriend wanjye ni umwana mubi yakora ibi narasanga kubona narakuganyiraga nkabona muri kumwe rimwe na rimwe abo tuganyira nibo baduca ruhinga nyuma kuko biri wiyadi nyine niyo mpamvu ariko tricky nawe reka mugarukeho uriya wavuze ndakureka tricky ubu ukajya kubona ukabona ni urugero mabobo yinjiranye naribi baratandukanye nyine banze wumve ibyo biri kuvuga ni uko turi kuri televiziyo ariko buro nibyo mwaratandukanye twaratandukanye ukabona ni urugero mu yinjiranye na nzunzu naribi ni ukuri pe kuko njyewe akanya mbona nagakuyemo nari kumira nakuyemo akarenge nyine narigendeye mpande njyewe biri seriye njyewe niyo mpamvu aba ex bange barabizi ngewe ntabwo nkingi mba sitake ku bantu b'aba ex kabisa byari ngombwa muravugana bya tari ngo let's be friends ibyo ntabwo ngiye bijya bibaho rwose ni ukuvugana ni ukuvugana njyewe ntabwo ngiye mba sitake iyo turangize aba bantu banga ku giving up ku ba ex babo wowe ya mama yaratandukanye bro n'ubu ngubu yakoze ubundi bukwe afite umu ex ariko n'ubu ngubu yarasaze kandi uwo mama nawe wasanga umuze banahuye yanamwica bahuye ahantu nta muntu n'umwe uhari yamwica yakwicashe ex we nuwese ex we yamutwaye iki se nyine just kuko batakiri kumwe ni itegeko se ko abantu bagumana mpaka last imyaka ibaye itanu ibaze niba ari nk'umuntu wari utwite ubwo umwana arakuzajya no ku ishuri umwana ari primeri se urwo rukundo rwaba rukibaho we ariko ibyo ahubwo urwo rukundo ruri toxic uwo mukobwa nawe ruri toxic niba warashatse kuki ushaka ibintu by'abayeho kandi akigira nk'aho ahari amerewe neza ariko ugasanga ibintu ari kwica byinshi kurusha uko yaranze kwakira ko batakiri kumwe egisagitemo kuko ibyo bintu biba birenze ariko uzi ko wanga kwakira ko ariko akigira nk'aho ameze neza ahubwo mwebwe muri gushaka kumwinjirira mwe muri kwinjira muri kupure y'abandi mwebwe ngo muri kwinjira ngo muri kupure ngo sinzi ngo
ibyo ngibyo rero ni fosana ukigira nkaho ari we muntu ngo ukunze ngo urugo uza abantu bose uza abadamu bose bakunda ingo zabo ariko batipendekeza batibonekeza wa mugore urakuze rwose ihangane yangane rwose tubabarire mvuga ngo dusame dusame tunisame I don't know njye yaranchote okay ubundi nyine no kuvuga ngo kira mutu na muzigo yake kira mutu na muzigo yake wowe wirebe umuzigo MC hari ibintu nirinda cyangwa twese twirinda mu buzima bitewe n'ukuntu wakuze cyangwa ukuntu warezwe hari ibintu twirinda kugarukaho ariko rero iki kintu ubwo ni nzajya mwumva nyigarutseho ugiye bumenya ko harimo ikibazo ikibazo cyo kibagiye niyo mpamvu aka karago twagashashe kugira ngo ducocore ibintu ducoce ibintu ndagira ngo uwo mu mama mugire inama reka mbere ubwo turahinduye ubwo ngo reka twandike imyaka ibaye ngira ngira iyo situation y'uwo mama miteye itanu imyaka ibaye yarahinduye cyane none we yagira nkaho ya giving up uri kumva aho gashaka yes yakinga nkaho ya giving up hanyuma gashaka ahubwo agaca ku ruhande agakora ibintu binyuranye nibyo yerekana binyonye nibyo yerekana bitabaho urumva aracyari stuck noneho we ariko kuko ndiko nyine werekana ko wishimye kandi wenda reka nawe umushinjije ko wenda ari stuck ariko hari ikintu ukora abantu bakabona ko ukiri stuck rwose ukiri wa muntu utarahinduka hinduka byanze so ngatwagereho mu mugi jewe rata mbere yuko ngira icyo mubwira ladies first ladies first okay go let okay yo kwete okay njewe ready reka mvuge sasa umva rero we ready mugenzi wajye yamuneka wa mugore umva ngubwire oye umva ngubwire wa mugore we nukuri kose umubyeyi ukwa ushaka eke wa mubyeyi uri umubyeyi burese si yabyayira afite umwana mukuru ngayibaze ese uramuzi wowe oya ngiye ndikuvuga nawe uramuzi uya oya ngiye ndikuvuga niba ari niba ari umugore wubatse uko yagenda kose yarabyaye kabisa rero wowe warabyaye niba umugabo wa mukiri kumwe nyamuneka rwose ufate neza kugira ngo bitazongera kuko nawe azagenda nawe azagenda niba mbere yuko yagiye se direct ubundi barajya bavuga ngo nijya bavuga ngo isomo niba utararifashe bavuga ngo nyine iby'abagira umugabo utareba biribwa n'abakanuye kuri gukoresha amagambo akomeye oya niko bimeze none se wowe uri kwita ku rugo rw'abandi kandi urwo rugo uri kuza uhunahunaho urwo rugo wasa ari rwo rumeze fureshi muri uhunahuna niba abantu bavuga ngo uriya rugo rurajegera urugo nizanga usanga zarakoresha icyo bita gorira guru apana supaguru gorira urumva nari nkiri kukubwira we madamu umva nkubwire madamu rero shyira agapira hasi nagakugira inama ahubwo ugomba kubimenya wa mugore we nyamuneka uba ku rugo rwawe reka iby'abandi n'ibyawe ntabwo bikoroheye uri kwinjira mu bantu winjiramo umutima mubi ureke ahubwo rero buriya iyo uri kwinjira urugo rw'abandi wowe uri kwikupira imigisha yawe urugo rwawe kuko abantu barakaye wa nari nzi ko abantu basigaye bafite umutima mwiza kumbe n'umutima mubi uba uhari ku ruhande tuba uhari urasenya ibyo utubatse nkande wowe ngaho uvuga ujya gusenya ibintu by'abandi ibyawe bidakomeye wabanje ugakomeza ibyawe banza wubake ibyawe ahubwo nabanze yibaza impamvu ari kujya muri urwo rugo rundi wayi wabuze iki aho ngaho uri gusenya urugo rundi biryoha ngaho nyumvira ibyo nari kukubwira ukuntu nyine abaye baryohewe yishigiye ikigi yijijije se kubera iki nyine abahemu uzi ukuntu babishimye kandi muri iyi nyiturano y'ubuhemu imana iraguhana nawe hoya ubundi wabavuga ngo karma is ni ukuvuga ngo rero wa mugore wa nyamuneka karma dore irakuziye nubwo ibyo ushaka byose utazabigeraho ariko ngegsi okay nawe vuga njye ndumva ku byo uvuze arumvishe pe ugomba no kumva kandi kuko icyo kintu urumva ntabwo kiba ari cyiza muri sosiyete nyarwanda ntabwo ukwiye kujya muri kumpure z'abandi muri kuzisenya buri wese n'umuzigo we kabisa bita kuri uwo muzigo wawe niba uri kwinjira nawe bita ku mizigo yabo icyiza ni uko keretse niba bo yinjirira nabo bajya mwinjirira ariko niba batamwinjirira se arashaka iki nabyo
Okay, hanga ona ari question mark. Ari question mark. Ariko nanone ntago witura inabi ntago witurwa indi. Ushaka kuryo byenze kabwira mukicara mu gacoce ibazo. Apana gusa nkaho Bego bukangura mbaga buzima. Oya, bwo. Zangex, zangex. Direct to urangiza. None se tugaruka inyuma gatoya. Tricky yavuze ko nta kibazo byamutwara kuba umushuti we. Kuri kose ngiyewe. None se ratamoya uwo mukobwa tusubire kuri back to the story. Wowe na Grace muricaye binjiye na irarinjiye na Sheri wa Grace. Tuzo twa. Ex wa Grace. Reka kuvuga gushyiramo Grace na Naira kuko barantago bari sere n'uguseka. Reka twivugira abandi bakoga bari sere n'urugero. Nga jose. Super so good. Ni cyane na Jokes wa mugane tukabona umushuti we. Wundi nawe ko abashuti babo ntabwo nabavuga ariko barahari. Barahari. Mbega ku mirongo mbega ngo turababombo. None se ubwo ngo kwiti murahaguruka mukagenda mukabasuhuza. Oya. Mwabafata video. Oya. Video byo nuko bitemewe. Ntabwo byemewe. None se ubwo mana ese. Nuko ngo nabonye ibintu bitemewe hano mu Rwanda ariko namusiga. Ibyo bikora iyi. Turiki wazo kansuhuza. Ntabwo usuza byatanga. Awagwa imeze neza nzozo. I swear. Jewe ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru umu ex wanjye. Tukiro na wari toxic. Wewe ntabwo nge I'm not toxic. Ubwo rukundo rumeze gute? Banza uvuge ubwire moya. Jewe niba mvuze mu nda y'uno mbira rangiye. Nese why would I nyine west? Ariko n'abantu nabo batwandikira tubwire ukuntu babyumva ufite umushuti wawe. Okay, tufite kuvugana bisanzwe. Reka twumve abantu. Ariko nabwo namwinjira ngiye muri life ngo se baterese nde ngisigura usoza. Ushobora kutamwinjirira ariko ku mutima wawe haburaho n'akantu na kamwe kagutusha kakavuga ngo kubera iki mu wakoze ibi bintu, kubera iki MC akoze ibi bintu, kubera iki, kubera iki, kubera iki. Icyo igihari cyo ndabizi ko ndoza mu ziranye, right? Turaziranye. Cyangwa mu ndabizi ko baziranye. None se bahuye bagahuza, why not nyine batakomeza boro zabo? Turiki kuburyo ubara nakango nonwa. Keretse turatandukanye. Gusa turi kumwe ho, byaba ari ikibazo. N'amashati twayajyamo. Umva hana ka message. Nyiriwe neza ni Doreen Ikanombe. Mureke kurenganya Tricky. Abahungu ntabwo ari kimwe n'abakobwa. Abahungu barerekura ariko abakobwa ntabwo tuzi kurekura. Iyo ni message ya Doreen. Wow, Doreen, thank you so much. Abakobwa ntabwo bazi kugivinga. Nyine ntabwo bazi kuva ku bintu. Ariko abahungu bo like they give up. Mbese si ababeshyeye? Oya ntabwo ababeshyeye abakobwa. Nibyo koko? Ntabwo agiye kure y'ukuri. Ariko reka twumve n'abandi. Wabona Doreen atwifatiye. Hey guys, about that story, man, Tricky uri hejuru pe. Nta bintu by'aba ex biba byararangiye, ni ukumureka ahubwo uramureka akazumirwa. Ni bebe Kicukiro. Bebe. Babyumvishe bro. Ariko arigiye bigora mani kuva ku bintu bikanga. Rero mva nkubwire mpamvu. Uzi buriya byagoye, washaka uburyo bwose bushoboka to get back the girl. Nicyo kintu cya mbere gisaba imbaraga nyinshi cyane. Nyine izo mbaraga uzishyiramo ukareka ibintu byo kwigira ntuzi bya pride. Wowe nyine umukobwa ukagerageza uburyo ki wamugarura. Yari arenze igaruriro, wumva nta kintu gisigaye, uramureka akarivinga life ye, nawe ukarivinga life yawe ugatangira indi. None se Tricky, ibi navuze ngo like abakobwa ku giving up biba bigoye, abahungu bo biterwa nyine n'ikintu umukobwa n'ukuntu umukobwa mwatandukanye. Hari igihe umukobwa nyine aguye mukira byatari, man, ukabona nta n'impamvu yo kuvuga ngo uramukunda. Ukabona nta n'impamvu yo kumuvugisha. Ko ari n'igihe se usanga umuhungu aguhemukiye cyane, ari umuhungu ari nawe. Ese ubundi abahungu n'abakobwa nabaye bahemuka cyane? Ubwo nyine ukaba kugivinga. Abakobwa si mubizi ko babigira. Abakobwa nibo baduhemukira cyane. Akaga kugivinga. Trick. Turahemuka byatari. Oya, abakobwa nibo bahemuka, man. Umukobwa ashobora guhemuka. Umutipe ashobora guhemuka atabitekerejeho cyangwa kwa kundi nyine mujya mwihagararaho ngo murema ngo ibyo njya numva, ariko umukobwa agiye kuguhemukira akwitondera akubita ahababaza mu gihorihori sha umva